Nakubwiye ko nta kintu wemerewe kurya cyangwa kwinyaganyeza tugiye kwa mutoka mbare. Kugenda itonde. Basa. None se. Nabyo. Ariko ndaguha condition hari ibintu ugomba kugendera kujyana nange Yego nta kibazo Icya mbere ntago uri bwagende winyaganyeza Subiramo ngo sindi bwagende ninyaganyeza Tubyo bintu wowe ndabishobora Ntushaka kwa mutoka mbare Eh ntago ndi bwagende ninyaganyeza Icya mbere ntago ugende winyaganyeza Subiramo ngo singenda ninyaganyeza Ntago ninyaganyeza Nta kintu nemereye kurya ndi mu muhanda tugiye kwakwereka Nse ni nsonze Nusonze nyine uri hangana mpaka tugeze kwa mutoka mbare Nta kintu nemereye kurya Hakintu yemereye kurya ntugende unyeganyeza wunkurikire gusa nimba ari kugenda gutya witonze Nse
Wereka tugende makwereke nta kibazo kwa mutoka mbare nda hafi. Umva wenda kugenda. Uramuzanye uragenda ujya kumusamanya kandi kwa. Ubisombo shibi wa kwa rutanzu. Uretse gatoya rero nkwereke reka mbanze ngi hari hepfo gato ndaje ariko buhagaze aho nkuko nabikubwiye ndi wikome ntugira ahantu ureba ntunarebe no kurandira umuntu umuvugisha n'umwikirize we ndaje kandi Nakubwiye ko nta kintu wemerewe kurya cyangwa kwinyaganyeza tugiye kwa mutoka mbare. Kugenda itonde. None se kundangira kwa mutoka mbare. Zana igikapu kwa mutoka mbare nta kintu binjira nayo. Niko nakubwiye zana igikapu mufashe nta kintu binjira kwa mutoka mbare. None se ngebya ngibyo ko atabimbwiye mbere yuko oya wowe inokaritsiye ndaguha amategeko yayo ni winyaganyeza urijyana cyangwa usubize wa musinza gucucure none se wowe kuri umuneke basi nanyu oya zana igikapu nyigufashe kwanza zakutonde zakanyugiye kuneza zana n'agasakame nta mafaranga ufite agasakame ko nago nako nta mafaranga ufite oya zana igikapu tunyarutse zana igikapu tunyarutse twihute kwa mutoka mbare nta mikino gira vuba Zana igikapu nta mineke wasizemo. Cyuko byagenda kose nayo. Oya humura zana ninuza zana njyane ni. Ndashonje basi nange mpamwe. Oya ari kwitonde, bwitoze nako. Zana nyarutse. Oya. Ubwo none ngusanga witonze ndaje. Sikwemeze? Nta kibazo. Ndaje we humura. None si igikapu cyanjye kijyanye he? Nese kunyane igikapu? None se ntago ari wowe mukanya untwariye igikapu warumbwiye ngo ugiye kundangira ahantu nari ngiye ryari igihe ki mukanya ni cyangaha ntago ari wowe n'impamo y'imana yo mu ijumba ndoba rwa gataraka we nimba twahuye oya ni ukuri mbabarira wira oya itonde we nimba twahuye imana ahubwo bayi oya ariko itonde utankoraho nyine nago gukora ariko basi igikapu ufite ikihe kibazo igikapu iki gitare cyo.